Tuzi ko ariko uyu munsi nagurishije ku uyu munsi uyu munsi iri cupa rikoze ryari urabona ko yanditseho izina ryanjye Bibeshye, bibeshye. Usibye ko ubuzima ari ubu nubwo wawe gusa. Ariko njye numva nashonje. Uyu munsi wayatetse. Urabirya. Uyu munsi maze iminsi noneho y'iyo nasenga warayi we kamaze mubaza nta mugore ugira? Yose namuha iki? Uzi ko ejo bundi kumva umugore ntukamugire umugore atesha umutwe yarankubitiye umwuko mu isafuriya warayenda kuja. Akagera. Ahubwo gusa rero namuzaniye agacupa kamwe. Ahubwo yarakwikiye umunsi. Ankubita akadivide mu mutwe. Oya, yarakwikiye umunsi. Reba izi nzoga zose, uramwaka ibiryo, ureba n'izi nzoga zose. Ariko rero kankubaza hagarara, ubundi wambaye iki? Wambaye iki kobora? Wambaye iki? Ko yatambaye agakote. Nagize wambaye agapfukamunwa amaso. Nawe umaze kunanirwa. Uzi ko nayigeze ngo wambaye agapfukamunwa, wambaye umupira cyangwa wambaye agapfukamunwa? Reka, reka. Yarambaye iki? Yarambaye iki? Ndeba ari isengeri. Mbaza se yo nkawe tugende. Tugende tumaze turarasubirayo tuye ku buzima. Uzi umugore yageze yangacatse. Etewe buriya turajya kwa Kazuba. Namukubita icupa mu mutwe urabizi. Urwagwa rwishe umuntu arapfa baramuhamba kubera uburyohe bwago mama we turakarunywa iteka. Ikijumba kiri uraho neza, Jackson. Uracyo. Zigo ariko wari uzi ko ejo ufite urubanza? We rwabwendeki. Si wateye hajya wa mukobwa inda ya babiri mwa? Amba reka, reka, reka. Bibyemere. Yewe. Warekana ejo. Ya siba gato. Gato ntuza akarogora zarara uravuga yuko wateye abakobwa inda baraye. Eka, nakwambia. Ejo urubanza ni uko ufashwa n'inzoga aka kanya kamubwiza. Ikintu cyo tumaze. Wenda kamubwiza ukuri. Yagufashe yawe. Amaze nari mbabura hano iwa twose. Tumaze tujye icyo kuba dore nyine. Bihore uretse bana n'inzoga, ariko ejo ubimenye urukumva uretse. Wabyumvishe? Hararunyirira ingabo mu karere. Wabyumvishe he? Haraza uretse haraza Steve Kabera. Mu binyobwa njyewe se? Haraza urumva ushinzwe umutekano mu mudugudu. Ubwo urumva rero nyina amakuru nyafite neza rero ndakuburanira, ahubwo mvuga ngo ndakubuganira ku bimeze uko. Uravuganira umusinzi mugenzi wawe. Ndabivuga rwose uvure kamwe gusa, ariko uretse uzi nyine iyi noneho ndaza kuburanira. Ya nutamburanira none. Uzi nyine ndavuga. Oya, nutamburanira turacana, turahita nkufatira mu bantu. Ah, izani bityo, izani Rero bityo. Ndavuga ngo uri kumva urimo ndavuga ngo ngorore nyakubahwa urumva uyu muntu ni mugenzi wanjye kandi murabibona. Nta se. Mvuga uravuga ngo amahembe noneho. Nawe uri kureba amahembe. Noneho nindangira mvuge ngo uyu mugabo nubwo mumubona nubwo yateye inda uriya mukobwa yaramujuje. Macumi magu. Ariko baraye urubo barakuvunya mu mbabura neza neza uretse noneho umuntu akuburanya kugira ngo ube uba wiyango yayego yawe kigabanya. Wowe niwe yagusohoka hose. Navuze ngo uri kumva murebe mugenzi wanjye ngo ikibazo afite ni kimwe, ngo yikanze amureba, ariko nyuma y'ibi Ngo narabirose. Nta kintu yigeze akora mu mwanagure y'icyaha kabisa. Kabisa. Sicyo? Niko bimeze. Nta yindi avuga bakuragura cyane, sibyo? Niko bimeze, ariko zana ibiryo tumaze Ubundi urumva ujya gukora iriya mibuno mpuzabitsina, ni imibuno ni mpuzabitsina, ujya kubikora nta gakingirizo. Yarashutse, yarashutse. Umuntu w'umugabo ashukwa n'umwana w'imyaka 10. Yarashutse wa muntu. Ndabona ni ibiki? Zana ibiryo turye. We, urareba. Izibe zigiye hano. Yewe, mana yanjye. Habimena akagwengeri. Iyo bigwa noneho nayikubaho. Tereka aha wereke. Iyi uzi ko byayiriye ya mbese yagiye. Amba. Ibigo byayiriye. Inzoga aveme zitereka. Ureze wa maheru. None Iyo ni nta kuntu twaterekaho ze tukajya turi no kunywa nk'abazungu. Hari ureze. Amba. Kurura kurura. N'undi mugore yagiye gutagaruka. Uretse dutawe. None Fata aya macupa. Fata aya macupa. None urajyana ibiryo, njyana inzoga. Ureze. Ureze maheru. Ira iyi. Ubanza ujye iyi. Maze no kugwengera. Kanumwanisa nunongera ko wakoze wena. Ariko bamwe wayi umuntu. Nari nkora ko bisi. Imbabo. Nari kumva ko bisi. Isha. Ira iyi. Utamvuna utangwengeza nkaganga. Ira iyi. N'umugore wawe yagira ushaka kandi uri umugabo wiwe, umugore wawe ari. Abagore babariye no ku ziko. Umugore yatari. Babaye ku ziko ngo bararemba. Icara he? Birago bashaka. Rugomba gusenga sibyo kugira ngo umwuka mubi uriya mugore aba yashyizemo uvemo. Satani. Ni Satani nzima waraye. Ni shitani. None ubeze none tugiye gusenga sibyo, bafashe ibiryo kugira ngo byere kujya hasi ibyo, ariko uraburana ndakuburanira ugwa. Ndasiba, ndasiba, urabure. Noneho twagiye wese ngiye tugiye gusenga tuhumirize nyine kugira ngo Satani tutayiho nyuma yacu. Mana urumva tugiye gusenga. Byumve. Mana wa twese. Hey! Tukweretse ibi biryo wariye. Hey! Ubyeze ubitunganye. Hey! Dore madamu aba yabishyizemo umwuka mubi. Hey! Uri kumva Mana, uri kumva Mwami, humiriza ibiryo ubimareho. Haleluya. Ah, ah! Turareba ibi biryo, ubyeze ubitunganye, ubiryo bimaremo. Ubigenze ubitunganye. Ese ko watinze? Uburyo ubibara uretse tugusenga iby'abarokore. Abagabo baraje bari noneho. Turasenga ubwo byose ni iby'abandi se. Mu izina rya Yesu. Ajyana agende. Noneho uyu mupadiri mu izina rya Yesu urumva yego rya Yesu, haleluya. Nuko haleluya. Imana ikomeze ibintu bitunganye. Izina rya Yesu, Imana ibikureho ibijyi bimare byose niyo yabiduhaye n'ubundi. Ibijyi bimare. Ibijyi bimare. Turayibihaye. Noneho amen. Ndabizi niyo mu izina rya Yesu Imana ikomeze ibintu bitunganye, amen. Amen, haleluya. Ibijyi bimare, Mana, ni ibyawe n'ubundi ntabwo twahaye biba umugore yabitetse, amen. Amen. Warekeye aho. Ibiryo ubona inzigo byuzuye bishizemo. Wabwiye Imana ngo ibijyi bimare. Nazengaga bigenda. None Imana se yari iri kurya? Imana irajya atujye umugore wawe atadusanga. None ko wagira ngo ugiye kubijya wenyine. Ibyo bimwe mu bintu. Utazaba igisambo, haryoha ibisangiwe. Ejo umenye yuko umwana wavanye abandi ku ngufu baraguye. Sako sako. Soma. Haryoha ibisangiwe. Igitoki. Ubwo nanjye kanjye igitoki. Sako sako akwamo akera. None watetse wowe? Reka turabimaze. Umugore wawe arateka ibindi. Harimo turabimaze. Mufashe ujye kureba. None arakwica none. Nataniruka. Ubona byose tubimazeho. Ati agacupa ubumwe. Niyo yawe. Yerefite ko baraguhombora n'ahari. Nawe uzabe wenyine. Uyu munsi arakwica. Ejo. Maze twajya kurarana. Uziona atari umukobwa wanjye utari kumubwira. None wari uri kudutoroka. Utuye. Twitorokere tujye. Turaturajya muri cya cyumba none aricyo kintu. Munsi y'igitanda. Washyiraho urugi. Ntayirango zawukoze umugore natuvuna kuri ibi biryo. Tubireke. Ubaze ko turanywa. Tubireke twinywera inzoga. Cyangwa urirutse uramwumvisha. Wakicaye wagihwerahwere baba barakakugwengeza. Barakugwengeza. Toga barakugwengeza naka. Mana yanjye we, wa mugabo wanjye yaje. Ibi bijya byose nimwe mubwire abana nibaza baragira uyobe ko abana bagiye ku babe ko abana bagiye ku ishuri. Kumena amabya. Mwagera amafu n'amaguru.